This thing of Tutsi people and the government whatsoever, it must stop. Sit down with your government. Try to resolve this issue. Once you kill all, kill my soldiers. I'm telling you. I'm not asking you, I'm telling you. You don't want to see the full force of South African army. Aravuze ngo ngo ibi bintu byanyu ngo by'abatutsi na guverinoma muhora mumfite ibyo mupfa ni mwicare mu bikemure ngari kunda gusabye ndakuyanangirije guhagarika kongera kwica abasirikare banje ngo bitari ibyo ngo ndi kukubwira nago ndi kugusaba I'm telling you I'm not asking ngo uzabona SDF yose ije muri Congo kukurasa will kill everything we have. We will destroy everything we have. Tuzasenya buri kimwe cyose ufite, tuzica buri kimwe cyose cyanyu. Voilà, nous sommes en train de vous montrer les résultats des éléments du FPP-AP sous commandement du général major Kasereka Kabido. L'appareil que vous voyez ici, c'est l'appareil drone que nous venons de récupérer sur la ligne de front. Et c'est pour les M23. Yes, tu vas high case, shooti wa kunze ba Maris TV, nizere ko meze neza cyane. Ini Maris TV yimuye ibirindiro cyangwa se yimuye studio, ubu studio zacu twazijyanye igisenyi mu karere ka Rubavu. Bwana Magarambe Theodore meze neza? Meze neza mwiriwe. Mwiriwe. Cyangwa umugoro wa mwiza. Yatugukumbuye cyane hani Rubavu. Ariko wabura ko ngiye kumusangwa. Iteka ndota wimukiye ni Rubavu kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza. Ani watu icyo ni igitekerezo cyiza aracyanga. Kandi ujye ukabye inzozi. Hano. Ngabye inzozi kandi nibikomera zitwa umuhanuzi. Kawo. Ushaka ko nimukina. Ni mu karere ka Rubavu. Ariko inana narahakunze. Ni ikigega cy'amakuru. Ni ukuri. Makuru aba hari gusa. Cyane cyane muri iki gihe. Ikigega cy'amakuru. Muri iki gihe duhana imbibi n'igihugu cy'abaturanyi kirimo biriya byose bijyanye na politiki bijyanye n'intambara bijyanye n'imibanire bijyanye na politiki mpuzamahanga byose birakinirwa mu kobo kangana gutya hano hakurya muri Noro Kivu cyane cyane muri Grand Noro na Sud Kivu ni Burundi yashua tugiye kureba rero mu makuru ari muri FADC uko byifashe muri hano muri Goma FADC byiri gukora turaje turebe muri Benin tuva Benin tuze kuza muri Rucuro turaza kugera mu Minembwe muri Sud Kivu tuze kureba mu mirwano yabereye muri Rubero ntituva Rubero kandi tuze kwerekeza Goma tuze gusoreza kubijyanye na Amerika na bino bihugu byo mu karere cyane cyane harimo Congo u Rwanda uri gi Amerika iri kuvuga ibintu by'amatreve cyangwa se bya seserve ishyira mu Rwanda sinzi impamvu tubafitiye n'ikiganiro cy'umwihariko kiza kuba kivuga kubijyanye nino treve reka utangirire hano muri Rubero no tugiye gutangira aho kandi cyo usabwa na kindi no gukora subscribe hano kuri Maris TV. Mara ukora subscribe ugakora like, share na comment. Abari hanze bo tujya tunabasaba gukanda kuri join. Iyo ukanze join uba winjiye mu muryango mugari wa Maris TV. Rero twishimira ko abantu bacu bajya mu muryango mugari wa Maris TV kuko niba dukunda Maris TV by'ukuri. Tunyarukire muri Rubero mu karere ka Kitsumbiro werekeza Rubero Centre habyo kimirwano ya FDC na Wazalendo bagabye ibitero kuri posiyo za M23 imirwano rimeze nabi cyane mu kiganiro cyakati tugeze kumvisha amajwi y'uburyo bari bari kurwanamo ikindi nuko muri Rubero mwijoro ryakeye bita muri Kamandi Wazalendo bakihanda bakihanda basubiranyemo baricana nabo kwa Kabido abarenga batanu bahise basiga ubuzima dore ngibi dore ibitanye mikuwa huko njoyi limefanya ukunda kureba ari mafoto singunda kureba mirambo
reba dore imirambo ngiya igaramye igiteka umurambo tera ubwoba basubiranyemo none yo wishwe gutyo aho ngo basubiranyemo basubiranyemo gusubiranamo kwabo subu gusubiranamo kwabo byatewe ngo nibyo bari bara baranyaze barambuye abaturage kubigabana biviramo imirwano bayigwamo uzikuzira isukari bana ubisikwi basahuye nakatogo kari hariya binateye agahinda ukuntu ti agahinda bagasanga n'abantu babagabo bantu babasore bakagombye kuba bari kwikorera bagahinga bakikorera imisiko cyangwa bakigisha ariko bari gupfusa ikibazo umushahara wa za minimauti usereka duhe pole imiryango yapfushije abana bazira imiyoborere idahwitse idahwitse muri Kongo tujye tubivuga uko biri harababivuga rero twabivuga ngo dushigikiye ngo uruhande runaka narwiyo rwakoze amakosa turabivuga ntisabwo ejo bundi koforomide agiye kubanenga ataro wawo ubuse nawe tuvuge kashyikiye mu ventro cyangwa se koforomide ari kinyarwanda navuga cardinales egora ikibazo gikomeye cyane rero muri FDC ho hakomeje kuba icyo bita deployment bari kurunda ingabo nyinshi n'ibitwaro byinshi cyane mu bice bigiye bitandukanye harimo Agisa Sake Kibaya Kibumba muri Agisa Minova hepfo za Buragiza Sud Kivu Katare Masisi Centre na Rubero Centre ariko kandi rwa Muventura ho naho myitegura rimbanyije kuko bari kugaragara banyuranamo kuno kabonwa muri centre runaka ya Kirumba na hehe yakuno kabona ciyeho nk'ururongo gizwe n'wasike n'ijana 50 barahise urumva ko ni myitego nabo bagize gute bahigeze kuri so uko kurundi bitwaro no kundi ngabo nyishi kwa wifi de subona biraza gutanga uhe musaruro noneho nabihuza na amagambo ageze kuvuga mu nya South Africa abwira General Sultan Makenga turebara tugite sakazoza bagiye kuzana mu rugamba kwiminjira magafu ubibona gute mboni ya magarambe Techson Limited ni kampani bazaniye ibikoresho byose bikoreshwa mu rugo muri business ndetse no mu nganda ikampani yabazaniye firigo nziza ndetse na congelateri isa originali bafite televiziyo zimwe za rutura zifite ama screen manini ndetse n'intoya tubafitiye za blender tubafitiye imashini zimesa tugufitiye amafuru tugufitiye cuisine nziza za originali tubafitiye za air condition tubafitiye serivisi za canal box iza canal police ndetse n'amagare yo kunyonga banyarwanda banyarwanda kazi jya muri Techson Limited baguye igikoresho cya originali utane nabo bamamyi baguye ibikoresho bitari byiza ibyo byose kandi ni ku giciro gito gito cyane kubera ko Techson Limited yashyizeho promotion muri ibi bihe by'impeshyi wadusanga mu mujyi wa Kigali aho dukorera mu nyubako ya Tropical Plaza rugu neza ya parking za Shike uhita ubona icyapa cya Techson saho gusa kandi unadusanga muri quartier commerciale ku nzu ya kane mu kuboko kw'iburyo uturutse ku isoko rya Nyarugenge nuhagera kandi urahabwirwa n'icyapa kinini cya Canal Police ku bundi busobanuro waduhamaga kuri 0780906644 cyangwa se kuri 0780824788 Techson Limited abanyarwanda twese tugira ibikoresho byiza kandi bigezweho ubundi ntabwo FDC yemeye kwigeza itsinda FDC ivuga ko iri muri reprise strategique ivuga ko ari kugaruka inyuma ngo bitegure neza ibyo bigenda bibyara ibyo bita ngo bagiye gutegura za simusiga iyo ni simusiga ariko simusiga imaze imyaka ibiri turazimenyereye barazitegura bikarangira n'ubundi M23 ibirukanseho ikabavana naho bari bari ikabafatana n'ahandi guhera babunagana kugeza Rucuru kugeza Masisi kugeza Nyiragongo kugera no muri Sidi Kivu ibice bimwe none ubatangiye kurenga no muri Rubero nuko FDC yagiye ikora kugira n'ubu ntiyemera ko yatsinzwe babyita ko ari ugusubira inyuma ho gato
Niriyoga ni reorganization bita ngo niwe le plus tactique yes yes ibintu kije ngibije ni le plus stratégique kugira ngo bongere basubire inyuma ibi rero ni bisanzwe gusa ariko umuntu wo murwanyi ntabwo yasuzugura umwanzi ntabwo yemeventura yagenda arangwe rwane ngo iryame bivuga ngo bariko bari bari muri le plus stratégique turamenyereye no sha kubyita gutyo kugira ni byari bimenyereye ejo gasangaje mu zindi force yego amakuru mfite nuko mugihe bari kwitegura M23 nayo iri kwitegura kubarusha niko bimeze bigaragara ko icyo warumbajije nta kindi ni umuriro ugiye kurushaho kwaka nubwo uri kwaka ni petrole bari kugenda bongera mu birimo iby'umuriro biri kwaka oya haraho agiye ku rugamba rukomeye cyane ibintu bigiye guhindura isura bigiye guhindura isura nubwo rwose ashyize no Trevor tubaza kureba nda byinshi byimbitse kuri Trevor ariko kigaragara cyo nuko i Trevor sa nkayo nayo hari i Trevor nayo gatuze kwivuga saya igese ubwo dufitemo n'umutumirwa yego reka turebe rero hangaha muri rucuro ku itariki 17 ubwo nejo hashize abazarendo bayobowe no bita General Kabido batangaje berekana ko bafashe drone ya M23 duringa kana ka video bonjour chers compatriotes aujourd'hui nous sommes le mardi 16 juillet 2024 voilà nous sommes en train de vous montrer les résultats des éléments du FPP AP sous commandement du général major Kasera Kabido l'appareil que vous voyez ici c'est l'appareil drone que nous venons de récupérer sur la ligne de front. Et c'est pour les M23. Aujourd'hui, nous étions dans une opération de grande envergure. Et voilà le résultat que vous venez de trouver ici. C'est la preuve en suffisance que la mission régalienne que s'est fixée les éléments du FPP bar AP est en train d'atteindre ses objectifs. Ari kuvuga ngo bamaze gufata ngo drone ngo M23 ngo nyuma y'igitero gikomeye bagabije kuri M23 ko se drone barayifata cyangwa barayirasa none sahubwo M23 ugira drone ayikuye byanyibyo ndi kwibaza M23 ifite drone yahiguze he bayikuye hehe gute Kabido yafata drone koko arana Kabido Kabido yafata drone gute ikindi nshaka kubaza drone ikindi nshaka kubaza mbwira drone bayisanzaho yicaye ikindi nshaka kubaza inyeshyamba rwo zemerwa ku isoko kugura imbunda barazerura nazo ibya Kongo byo ntiwabimenya mwana wa mama ibya Kongo Kongo n'ubundi ntekereza ko ariyo mpamvu ni ntambara itarangira n'iryo soko ry'imbunda rishobora kuba riyari FARDC FARDC abasirikare bakuru ba FARDC harimo abacuruzi b'imbunda ntitwabica ku ruhande hari nayo mahanga baracuruza imbunda yasubira ngo munisiko yo ngo nuko bigenda bihishwahishwa umuntu yabivuga ngo ni ibibazo bose si ibyo ngibyo hari hari isoko rikomeye ry'imbunda ibyo ntawabica ku ruhande kandi abo babigurisha banabigurisha nabo barwana hari ukuzigurisha hari no gutsindwa bakazijugunya ugasanga zirafashwe ibyo byose birashoboka byose birashoboka iki ni gitangaje nuko muri Goma ngo nyuma y'aho ubugizi bwa nabi n'ubujura bimaze gufata intera none abajeri bari kujya kwinjira mu nzu bakiba inkono y'inyama nyumve nawe atwa n'udushya dore bakashizirije ndani ya nyumba après kubomola bakaingia ndani ya nyumba baje babomolisha bakakamata bakabeba television ilikuwa pale kiba atwa itivi ya 50 pouces ya 50 bakakamata bakabeba mabitu yote ilikuwa hapa bakabeba matelefone kwa ajili ya matelefone ya watoto ndani ya nyumba na wenye walikuwa kucharge ndani ya nyumba yote walibeba na batu walivaona hapa ni batu walikuwa wanavaa la tenue ya FARDC na ni basoda yetu na fete 25 militaires walibeba na mboga mchungu
huku hivi kulikuwa mboga ni mumafiga balibeba mboga mchungu banakimbia na mboga na bugali balibeba wanasema ni watoto waliacha kuzimu bugali balibeba vari mimi mikate watoto watakula kwenda kupete balibeba vraiment ni huzuni sana kuangalia basoda yetu wanakuwa bamwizi kwa inipo et nous trouvons que indwe kunaacha barashindwa kuganye vizi parce dans un pays organisé sont dans la haine mais par regret tu n'as pas pu trouver que bonjour venez vite qu'on a connu mon maman bote à qui bandit à Bouizi puisque quartier t'es na témoigné que il y en a pas de soudain qui se dit qu'on a eu un peu de bandit baza kwiba ariko noneho bakiba no tutyo twabana basize ba time inkonda. Hey, hari ibintu biumva bigucanze ukavuga sibi ni ibiki nono se barashonje se sikre ba leta cyane barashonje ture kubandi basanganywe ariko se bigeze naho inzara kuryo ubugari ni nyama mucuzi sosi ukaba wabiziza nyirizo kazanyirinzo papa fite kindi kindi bisobanuye gikomeye marisi fite kintu gikomeye gisobanuro bira bintu bisobanuye cyabyo ko nta gisirikare gihari mm kirahari kirahari mu buryo bwa mu buryo bwa politike y'igihugu mm ariko ki cikora ibibazo birenze ubushobozi bwabo mm ariko igisirikare nyagisirikare ni discipline nta musirikare mbere yuko umusirikare ni umuntu afite ibitekerezo ariko nuko numushahara ahembwa wonyine utamubuza kujya kwiba niba uhembwa amadolari niba uhembwa ibihumbi imbari ijana by'amakongomani yego amafaranga make cyane yego kandi abasirikare ba Kongo iteka iyo bagiye ku rugamba batwara n'abagore babo n'abana sibyo iyo aragomba kwiyitaho niba yaburaye se urumva yagira ati yabawe ni donke ni mpemuke ndamuke mpemuke ndamuke mpemuke ndamuke ikindi cyongeho nk'abanyamakuru tugomba nyine kubalansa bashobora kuba ari n'abandi hari harimo akavuyo kenshi mu bazarendo bakiyambika imyenda ya gisirikare kuko barayambaye nabo icyo gihe umuturage we ntarebana umusirikare arareba umuzarendo ntamenye uko utandukanye umuzarendo n'umusirikare warareba imyenda yanditseho FRDC nabyo birashoboka gusa icyo tureba uwo ari we wese muri bo ntawe ufite uburenganzira bwo kumena inzu y'undi ngo aje kwiba icyo gihe ndabukira umusirikare w'umujura ugomba kwicwa nk'abandi bose so rero hari umunyasaza w'Afurika ugeze gupostinga akavideo ke kuri Twitter webasiye General Sultan Makenga anamuha gasopoko ngo nakomeza kwica abasirikare be ngo bizatuma igisirikare cya South Africa cyose kiza muri Congo guhiga Sultan Makenga n'abasore be. Aya makuru niba wayumvishe uyavuga hiki nkarese ubundi baretse kuza kubera imbwa bamufite tukumve se base katukumve South Africa. Good morning, my fellow South Africans. I would like to pass this message to the General of M23. General, stop killing my people. Stop killing my soldiers. I don't believe you want to see the full force of South African Army. I don't believe you want to see how we split the blood in DRC. Stop killing my soldiers. Whatever is happening there in Congo, it can be resolved. This thing of Tutsi people and the government whatsoever, it must stop. Sit down with your government. Ariko rero yagizemo n'ubugoryi mm yavuze ngo ngi message
nyihaye cyangwa se nyigeneye General muri mu 23 ngo ni Sultan Makenga avugaga ngo stop killing my soldier, hagarika kwica abasirikare banje ngo ibyo bintu byanyu by'abatutsi n'abahutu n'amoko ntabwo bireba igisirikare cyanjye ngo icyo musabye ni uguhagarika kwica abasirikare banjye. Abasirikare be ari gusaba imbabazi baje muri Congo kugira gute Makenga basanze se muri Afurika y'Epfo harimo kwikunda, kwishongora, kwigira n'ubutesi. Ubutesi no kutamenya ikibazo. Aho kandi reka kuvuga ko niba ari general uyu nguyu ya afite ibyo bitekerezo ni impumyi. Ntabwo azi igihugu kirwana n'ikindi, ntabwo azi abarwana kuri terabari. None se wait gatoya, baje muri Congo mu butembere cyangwa ngo baje guhiga M23? Baje kurwana na M23 of course. No, abandi bo bareke M23 mini bareke abasirikare bareke Saint-Dief bo ntibayirase ntibayirase ngo wait gato ngo this thing of Tutsi ni DRC wait this thing of Tutsi people and the government whatsoever, it must stop. Sit down with your government, try to resolve this issue. But once you kill on killing my soldiers, I'm telling you, I'm not asking you, I'm telling you, you don't want to see the full force of South African army. Aravuze ngo ngo ibi bintu byanyu ngo by'abatutsi na guverinoma muhora mumfite ibyo mupfa ni mwicare mubikemure ngo ariko ndagusabye ndakuyanangirije guhagarika kongera kwica abasirikare banjye ngo bitari ibyo ngo ndi kukubwira nago ndi kugusaba. I'm telling you, I'm not asking. Ngo uzabona SANDF yose ije muri Congo kukurasa. Reka we will kill everything we have. We will destroy everything we have. Tuzasenya buri kimwe cyose ufite, tuzica buri kimwe cyose cyanyu. With whoever is supplying you. Stop killing my soldiers. Yes, it's political. Yes, it's political. You're going to protect. Your people. Abantu bawe. Your refugees. Cyangwa se muri South Africa. Nahuzuye n'abasirikare banjye. Some are living a better life. Ngo bamwe bari mu buzima bwiza. Driving pikipikis, delivering food around our country. Your people. Stop killing. Ariko twa no kwitindaho. Ukurikije uno muntu ugira ikintu umuvugaho. Ibi navuze niki niye message ubone yaragamije gutanga kwibuswa gusagaragaje hari message irimo ako mbona ahubwo ari terabwoba biba bifite muri politiki nabyo bira umva mari ari degre myumvire n'urwego rw'imyumvire wagezeho we ikibazo cya Kongara cyarimo kirebera mu bahutu no mu batutsi ntazi ko Makenga ari iwabo, ntazi ko arwanira ukuri iwabo. We arashaka kubyasosia nuko imyumvire bamufunzemo abyumva. Ikintu kimbabaje ni abamwumva bakabimira gutyo. Ubundi se reka nkubaze Makenga ariho kubera imbabazi z'abasida Afurika kuko aba harimo abasirikare se babo ibihumbi bingahe? Si ibihumbi n'ibihumbi bameze nk'abo mu Tanzania. Erega nawe nuko yavuze Tanzania yavuze ngo mu minsi ibiri arabahishe ku nguru ngo basubize aho zavuye uzi ku nguru ishaka kuvuga ku nguru ni M23 ariko kandi twaje kumenya amateka ya ku nguru. Ku nguru ni APR. Ibi ni APR ni igikono ndange imiri ababyita ngo ni igiko magarambe. Nyemera gato nkubwire kuri ku nguru uko iteye kandi waza gusanga abantu barisemye yaba ngo akanwa kacu hari igihe ibyo kavuze
tuba turi kwisema cyangwa se turi kuyaturiraho ibintu bibi. Iyi kunguru ngo ni ubwoko bw'ibisiga bikomoka muri Aziya. Tanzania, urabizi ko Tanzania ni igihugu gikunda ibintu by'ubworozi bw'inyamaswa, reka mbyite gutyo. Ese ko afite n'amaparike manini cyane. Ni kiyoni. Nuko. Icyo kiyoni bagiye kukigura. Oya, reka tuvuge ku groupe y'umwihariko. Ko kuvuga muri rusange ko ari kiyoni. Ariko zo bazitaga kunguru. Yes. Bagiye kuzigura. Muri Aziya. Barazizana. Bazishyira hariya hano abicyambo ni Dar es Salaam. Izi kunguru ngo ni ibikona byaryanaga ku buryo byagezaho birabyara biroroka biba byinshi byaryaga abantu bigeze naho perezida arawatanze itegeko ngo muzabirase byose mu byice kuko bimaze abantu. Kuva icyo gihe hatangiye operasiyo ya polisi yo guhiga kunguru ngo bajye bazirasa. Ntibaraho kurasa igisiga ntabwo kiba kiri balansebo. Wapfa kukirasa kiba gikwepa kwepa. Ahubwo n'izo kunguru zahindukiye zikaba zirya n'abapolisi bari kuzirasa. None saba batise myene he ubwo barabizi ko kunguru zabananiye muri Tanzania. None baje kubizikubitira muri Congo. Barabizi ko kunguru idakubitika niba ari makunguru bashaka kuvuga barayabonye. Rero ubu se bari he? Bari he se nyine? Bari he? Nta ariko reka dusaba abashinzwe amajwi. Dusaba abashinzwe amajwi kutugenzura amajwi bari no gusakuza. Tubasabe kutugenzura mu ikoranabuhanga ndi kubona hajemo ikibazo. Nuko rero uyu nguyu nawe araje afashe video ariyemeye ageze gute ubu ngo atanze ubutumwanya tubyite ko ari ukugira ari ugutera ubwoba ari uguhabya adversaire. Azikoraho. Azikoraho. Uzi impamvu azikoraho? Uyu nguyu kandi biragaragara ko ari umu ofisi agoni nka generale. Ni nka generale. Uzi abemi ventura ngo tongere kumwica abasirikare ya ngo Afurika y'Epfo yose izaza. Izaza isi muri Congo kabari ke kibazo ni Congo inyungu gusa inda baze muri Congo wa amafaranga ku musirikare wa bari ya Sadek bari kusaba kwa amafaranga bakigendera. None se aho bari bakoze iki soko umunsi Congo niyo iri kubibabaza. Bakoze iki? Nibavuge n'agasozi kamwe byibura birukanyemo M23 bakicaraho. Ukwiye kwicara mu mujyi wa Goma ahandi bari ni bararya bakanywa mu gitondo bagafata ibifaro bakajya hariya hajya za Sake. Bagenda barya inkoko mu modoka umugoroba bagatanga bari bagiye ngo gucunga umujyi wa Goma ngo udafatwa. Icyo cyabazanye se ikibazo. Reka dukomeze na update. Ese wamenye ko Kisangani habaye imyigaragambyo yo kwamagana Kisekedi bamuhora ko ngo yababeshye ibikorwa by'amajyambere ahubwo akaba yarabazaniye ubwicanyi gusa? Nibyo. Kwa Kisekedi burya nubwo M23 asa naho ariyo yabaye ikibazo ibindi bibazo bisa naho bitariho. Ariko hari ibibazo bikomeye cyane muri famiye politike ye. Na IDPS ubwayo umutwe wa politiki wa Kisekedi bacisemo ibice bibiri. Hari igice kiyobowe na Ndamwibagiwe. N'ikindi kiyobowe n'uwahoze ari ministre w'ubuzima. Barahanganye cyane kandi bose ni abakasayi. Babwira uriya ngo ni umujura, uyu sekretari jenerali umunyamabanga mukuru wa IDPS. Ibyo biraho ngaho. Ikindi biriya bihugu ariya ma territoire avuga Iringara n'ama province uzirikane ko nanga ariyo akomoka za Kisangani za Ituri iryo ngiyo aho mukomoka muri Hotuwele niyo akomoka. Buriya bariya abantu batangiye kugira indi myumvire itandukanye cyane n'iriya kandi nabo ntibanakunzwe cyane. Uko kwigaragambya rero bivuga uburyo Kisekedi yababesha imihanda
amabesha amashuri amabesha ibintu byinshi cyane bikorwa remezo alors ntabwo atokwigaragambya ega nahi goma ejo bigaragambyaga bavuga ngo utunataka nanga bakabivugira mu matamatama ariko arabafasha amajwi dufite hano barambiwe n'ubutegetsi bwa Kongo babukunda batabukunda uyu munsi cyo bakeneye no umutekano kandi abo imventuri iri hari umutekano barashaka ngo nibaze base bafata umugi ariko duhumeke twigira umutekano duhahe dutembere tugende iyo ntuze rero nakisangane ndayifite numvaga na za kindo na za heko bishoboka ko bose bashobora kuzigabiza imihanda cyane cyane aho bagereye muri Granoro iriya za Kanyabayonga n'iriya aho handi hose muri za Rubero n'ikibazo ya twikomereze ino foto ugezeho ibona sabwa na Magarambe ntabwo nayibonye ifoto niyo niyo umusekara witwa Lieutenant Kamanzi Bonane Inosa yarasuwe muri Beni arashwe n'abazarendo bamuhora ko ari umunyarwanda uyu Kamanzi Inosa rero avuka muri tetwa da Masisi ukoma kibabi polisi ariko yakoraga muri Beni uyamaze gupfa reka tumwifurize iruhuko ridashira ariko kandi akarengane kagire gacike nakitagira iherezo tujye Sida Kivu muri Minembwe Kone Rugunda Michel alias Makanika yongeye kugaragara avuga yuko nahuzabasha kandi kongera nahuzabasha kongera guhotera abanyamurenge ndetse ko azarinda abanyamurenge abizeza ko nahuzongera kubatwikira no kuba no kuba kohotera ukundi ibi ngibi Rukunda Michel alias Makanika ibivuze mu amagambo ko turakingiye ariko amesho dakingiye twebwe ntituzopfa nkimbuka sintawentwika ko hari umuntu ntwika kuri ngo umuntu umfata akantwika akantwika epine akambaga kandi oya turarinzwe uretse nanje nta muturage waha muri yo plato umuntu murenge bo baga ngo bamutwike nta nabo bamutwike nta nabo bikora kuko ndibana bishobora ndibana bigeraho ariko abandi bose bazobatinyuka ababibwira ko haya gaciro bazobatinyuka kandi basuzugure iyi ntambara ibi byabaye kuba byeyi bakarebera bizobarangirira urabyumva ibyo yabivuze nshatse gusobanura iki nshatse nyine gusobanura ko ngira ngo byari bitewe n'ibyo ubunyamakuru yamubajije ahera ku mateka ya hafi yo muri 2017 inzira y'umusaraba abaturage bo muri ho plateau banyuzemo cyane cyane abanyamurenge bagabwaho ibitero n'imitwe itandukanye ifatanije na leta ba genero benshi barabashigikira iyo mitwe bayakutumba n'abandi uyu munsi rero yarahageze yego ahagereye agahenge karabonetse niyo mpamvu rero ari kubivuga bati yemye ati icyo twaje ni ukuna muri nkota ntabwo abaturage baho plateau bazongera gutega amajosi ngo bicwe nubwo ari aka extra gato bafashe si abanyamurenge gusa yavuze kuko hafite hari n'abapfu rero hari ababembe hari abanyintu hari abashi benshi cyane ariko ntaba ariko abibasirwaga n'abo banyamurenge yego bazira ko bavuga uru kinyarwanda ari abanyarwanda bagomba kwangazwa bagasunikwa bakajya iwabo babanyeza amatungo yabo inka babasenyeye amazu barabishe abenshi barakomeretse hari abapfakazi hari imfubyi urumva ingaruka barameneshejwe aho bari batuye henshi yabo ya matongo ibi rero nibyo hera aho avuga ati ibi never again ntibizongera kuva twazanga ahubwo abibwira ko bakorera muri leta bya bipinga bindi ejo bazabyica icyo ubonese ko birirwa babica nkaba nk'ababishe se nuri kubibona ibyo yashaka kuvuga ni ibi ngibi uri kubona ubwabyo akibona ko hari aho batwika babashyiraho amapini batwika bakarya bashinja bakarya n'uyu munsi bizakomeza ariko uri muri iriya misozi aharinda ntawuzongera kumukoraho nicyo ashaka reka dusoze ikiganiro cyacu tunyarukire kuri ya ngingo ya nyuma ivuga ku bya Treve udufitiye umutumirwa Bwana Magarambe muhamagare ubundi twumve icyo avuga kwa kano gahenge kongerewe extension kongerewe iminsi 15
nyuma yuko akambere karangiye jo kuri 17 hongeye n'imisi 15 reka twumve icyo mutumirwa bwana magarambi yararitse abivugaho barangiza bakavuga yuko noneho iyo treve bo bazafata satellite zabo izo satellite kandi zagezire biki zireba umuntu utubahirije treve ukibaza kuno satellite rero bizaje zireba umuzalendo numu M23 numu FRDC numu FDLR ukuntu bari kohereza treve satellite ziri kureba batarabonye igihe Trump bamurashe uje ubundi gutwi kugira ngo Trump yo kuraswa ariko bakaba bazareba CCLF treve ya M23 na FRDC ku nzuwe hirize ibi byaratubeye twebwe kugeza ubu ngo namayobera ubuse ibyo batekerezaga urabona byaragezweho ko mbona ahubwo bivugwa ko iyi FDLR na FRDC hamwe n'abambari bayo bakomeje kugaba ibitero ku mutwe wa M23 AFC binarangira ndetse M23 ibambuye ibice byinshi aha twavuga nka bibwe n'ahandi ibi bibwe imati kivuye inyange nukuvuga ko iki kintu keo message journalist kirahiga ikintu ni M23 bari kugambanira ni guverinoma iri kugambanirwa kuko iki kintu hari ikintu kinishi inyuma abantu batarabasobanurira icyo aricyo kuki Amerika ikomeza kuvuga ibintu bya treve kandi ziko bitazubahirizwa kandi bavuga ko ari treve humanitaire akaba nta muntu n'umwe nta ONG n'imwe yari yaza bivuga iti tujyanye n'agafuka k'umuceri n'agahunga cyangwa ka pate jone bajya n'impunzi ukibaza izo treve bakomeza kongera nta kintu na kimwe kigaragara hari ikintu kihishe inyuma tutatwa fone icyo ari cyo ibyo ari byose ko abanyamerika bo bazi ibyo barimo tuzabimenya ku minsi iri imbere tuzabimenya ariko reka wenda tugerageze ku turi mu isesengura nk'abanyamakuru uri mu politologe nagira ngo tugerageze kureba tubihuze n'iki cy'abasenateri ngo n'abasenateri niba ntibeshe bari Kinshasa babonanye na perezida wa Assemblée Nationale Vital Kamerhe abasaba ko babafasha ngo kuvana ingabo z'u Rwanda ziri muri Congo ngo n'Abagande ariko Abanyamerika bo nta kubarirwa bavuze ko ari ikibazo kiri hagati ya M23 na Leta bavuga ko bagiye kuzabigeza aho bigomba kugezwa bakabafasha aho ntibyaba bishaka kuvuga ako kantu twari tugerageje gukeka hari ikintu kimwe kitari gisobanuka neza abapolisi burya n'abana babi badabeshya abaturage abaganda bafatanya na leta kurwanya IDF nabo bagasubira inyuma bakavuga yuko M23 ifashwa na guverinoma y'u Rwanda na guverinoma ya Uganda kandi guverinoma y'Uganda ifatanyije na FRDC mu kurwana IDF nabo muri Grand Nord no muri Turi ukibaza ese abantu bayavuga mu gifaransa dire une chose de son contraire guverinoma y'Uganda yaba ifasha M23 igafatanya na guverinoma ya Congo muri za operasiyo zo muri Turi na Grand Nord mu by'ukuri hari ikintu cyo kujijisha guverinoma ya Congo hari ikintu ishaka kujijisha idashaka kwerekana ukuri kw'ibibazo uko biteye muri Congo ni nacyo kikomeza kugenda gituma aba ikibazo igisubizo kitaboneka kuri cya kibazo kiri muri Congo cy'umutekano muke hanyuma kikaba ari agakino ka Congo kugira ngo wenda babone agahenge kuko nyuma y'ifatwa rya Kanyabayonga n'ibindi bice bikomeye byo muri Grand Nord ubona Congo igisirikare ndetse na leta muri rusange byari bigiye guhungabana ikaba ari agahenge bari kwibonera kugira ngo bongere kwireorganiza yego bivuga ngo pour mieux sauter pour ikine buriya rero dushobora kwibaza ko Congo iri kwiyoroganiza ahubwo ikizavamo kikazaba ari cyo kizaba kibi kurusha n'icyo ngicyo bari biteze urugero urabona ko
Congo yakomeje kugenda ishotora abari ya barebere ba inventuwa mu gihe cyose bavuga ko I had grave ubu ngubu abarebere makuru yifite nuko bageze ahantu hitwa Kanyandi Kanyandi wakoyo Kanyandi na lokalite ariko urumva ko ni hafi ntabwo ari kure cyane ya teritwari ya Rubero bigaragara yuko guverinoma ya Congo urebye igisirikare cyazo gisa nkaho cyasenyutse cyasenyutse kuva Kanyamanga yafatwa urabona ko igisirikare gisa nkaho cyasenyutse kubera ko hari Kanyamanga haraye abasirikare 30,000 bafite za tank bafite ibikoresho biremereye byinshi byafashwe na Mventura byaragaragaye Kofi yarabivuze urabona ko yagiye no kubizira na nubwo ariko ntabwo birarangiye ni kuvuga ko rero Kongo rero ni ukuvuga ko yo yari yasenyutse igisirikare cyarasenyutse twabonye twese ukuntu Kongo yagiye ifata abasirikare ikabatwara kuri moto bigaragara ko mu by'ukuri igisirikare cyarasenyutse cyane kuva Kanyamanga yafatwa bigaragara ko rero hari iyo mpamvu yo kubona igisigare cyasenyutse nta morale bagifite kwisuganya birashoboka Kongo buri munsi yemerewe nabi buri munsi ishaka ikintu ishaka gutuma bagira agahinde gatoya kugira ngo bongere biyoruganize cyane ko igisigare cyabona cyatutse morale cyane turabona hari amayimaje agenda twereka ingabo abapolisi imyitwarire yabo ukuntu ari mibi birahembwa bigaragara ko rero Kongo ikeneye ikintu cya reorganization reorganizasiyo uko byaba bivuga Kongo rero ishaka nk'aho ariwo ifitemo abandi bose hanyuma hari ikibazo umuntu yakwibaza Amerika Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni igihugu cyo kimwe na Kongo kuki gishobora gufata iyo releve yo gufata treve bidafashwe n'umuryango ibihugu bihuriyemo hari imiryango myinshi ibihugu bihuriyemo nka SADC EAC d'Union Africaine reka wenda byibura bigafata no gufatwa na UN ibyo birumvikana igihugu cyaba gukubwo burenganzira bwo gufata iyo ubwo burenganzira bureshye gutyo bigafatira mu kintu ariko tewe no kora nse wowe Amerika ko yagiye muri Iraq yigeze se buruhusa Loni Ashkwida. Amerika ni ifite politiki y'amatsi ibihugu. Iragiye gisenyura, iragiye gisenyuka kubera ibyo ngibyo. Hari ibihugu byinshi bisigaye bivuga bati wabonye ukuntu abasirikare b'abandi bakoze kudeta muri Mali, awe muri Niger. Wabonye ukuntu banze yuko abanyamerika bagumiye wabo. Hari kura, hari muvuma z'abantu bagenda bakanguka bavuga ati no, twanze politiki y'abagashaka buhabi y'abazungu n'abanyamerika. Bira rero abanyamerika rero aracyabifite kuko Kongo ni igihugu mbese kidafite ubuyobozi buhamye ariko nta muntu wakwemera biriya byo kuvuga ngo uri Washington DC uri New York baravuze uti njyewe ndashaka ko haba treve treve ntubuze uburyo izashyirwa mu bikorwa ntubuze iyo miryango izafasha izo mbabare aho izaturuka ntubuze uti izava ahangaha itinerere izafasha izi mpunzi zivuye zijya ahangaha muri nkambi nuko icyara gusa Washington ukavuga yuko hari treve imanike ibyo rero ni politike ya abagashaka buhake Kongo bo ahandi ntabwo babyemera ariko Kongo yo igihugu itujuje ugibara kireba itumbiriye amahanga ko agifashe biragaragarira no muntu ngabo za SADC zaje ngabo z'Abarundi za FDLR Kongo mu by'ukuri ni igihugu kidashoboye guproteja teritwari yacyo mwarimu bikomoje izi ngabo za SADC z'Abarundi koronoje stani risinziriye zimaze iki urabona nta muntu waza gupfira igihugu cyawe wowe umwe n'igihugu niwe utahagurutse ngo uproteje igihugu cyawe nta muntu n'umwe uzaza guproteje igihugu cyawe aba SADC aba Tanzania baza gupfira iki muri Congo abarundi uretse abarundi bajya bijandika ariko se South Africa izaza gupfira umugogomani kubera iki nize kukubwira yuko muri parliament ya nani bunge la taifa la nani ryo muri Tanzania bavuze ati ko abasirikare bacu mubasaba kujya kurwanira abakongomani tukaba tubona hano hari abakongomani birirwa
bichi na bivji mirimiziki akawati nguwa nijugu chavo ubukoku umwana umu Tanzania na jugu kila hali ya azapiri azapiri babandu tumana hano lafiti mbaraga bago uji kwa wajia nguwa nijugu chavo nukupa kore ero Kongo idafashe dafashe rerevi ngo alirwa ni hako usuje wiji hugo tamo nuzava hanzi kwa wani ya Kongo rugofi imitekereze iba muri politike reka mbazi kibazo wenda nk'umuturage cyane iri muri constitution yabo kuki bumva bizeye amahanga kurusha kwizera ibindi bikomoka ku Kenya kwa professor bikomoka ku mateka ya Kongo bwashyo Kongo ikimara kubona ubwigenge haje ingabo za Rundi ingabo za Rundi arizo havuyemo n'urupfu rwa secretary general Abraham Major Musi Edwa wapiriye muri Katanga avuga ko ari impanuka y'indege ariko icyo gihe hari ingabo za Rundi zazeje guhosha ikibazo cy'ukicika muri ya Kongo kuko independence ikimara kuboneka chombe wa hita buka kwa Katanga ya nipanazita yewa yuko ila hiji yuko chijenga hazi ngabo za Rundi hawa hii nambara ya katrebenjuru nambara ya katrebenjuru hawa hii tinze ni agora wa kongomani kichamu butumutu itabaja wa Fransa itabaza hawa numuli Maroka kuwa mwini mchana karindwi kujeza mwini mbibi nagata tu hazi ngabo za Rundi na nufu nukumwa kwa ni juhu mjuhu kuri chama yungi jenje alikuwa alivindu chijenda chibura kijuhu chijenga kuwera kukweri chi kuwera ko kikomeza kukuri hawa mahanga yuko haigo mbafuwa fasha kandu huu hawa kongumari maza kurenga milioni jana ya wana maza kurenga milioni jana waka wata wata shora ku nubu kungu hongi fite waka wata shora kushira jisirikari jihami shora ku kurinda njiko zuwe ziji hugu rumba kwa halimichi wasu Ibi bije mu gihe umujyi wa Goma mu kanya twabivugaga nejo twarabivuze akomeje kugaragara umutekano mukejo hiri imyigaragambyo aho abaturage abenshi basaba ko byibura bakene M23 kugira ngo ize kubacungura iyi treve murabona muri iminsi 15 hari igishiza bizanye mu gihe muyi bushize tubona n'ubundi mirwano yarabaye nkuko bisanzwe oya ubundi mirwano si mira kubiye ni nagakanya ntaba wenda umuntu ahita bimenya ico tubanza tugakora analyse neza ariko njewe mbona hari ikintu cyishye inyuma y'ibintu by'amatreze adasobanutse hari ikintu ariko abanyamerika abahanga cyane buriya afite icyo bahiga sati njye nakubwiye ni sati bari kugambanira cyangwa se rugambanira leta zira mpande ebyiri zose zihanganye hari ikintu hari uruhande rumwe ruri kugambanirwa muri ibintu bita terefe kandi uzabibona mu minsi iri imbere ndabikubwiye ariko ntabwo hashira iminsi tutamenya ibyo ari byo itreve irajya kurangiza tumaze kumenya icyishe inyuma y'iyo treve reka njyewe ngeke ubushize mu kwezi kwa 12 batanze igisa n'iyo treve babyita sestelefe havuka nanga hari ikindi kigiye kuvuka kimeze nk'icyo se nibyo ndi kukubwira ko ashaka kuvuga ikintu gikomeye cyane muri treve niho havutse nanga avuka i Nairobi akurira i Bunagana siyo kumwanza ubona yavukiye i Nairobi namunaga ari umusore ngiye ko nabona kurira i Bunagana mbona yazanye imvi mu Rwanda bigaragara yuko rero hari ikindi kintu gishobora kuzongera kubyuka n'ubundi muri iki gihe tutegereje yuko iyo treve irangira buriya abazungu n'abandi bandi ni abahanga cyane kandi n'indyarya yumva bavuga ngo abazungu n'indyarya biterwa n'ibyo ngibyo kuko abantu benshi mu gihe baba biteze ikintu ujya kumva havutse ikindi kandi njye sinzi amatara muri Amerika atanoroshye bagaragara ko amatara za mu kwezi kwa 11 bigaragara yuko sinzi impamvu rero Amerika ikomeza abademokrate bakomeje guhora muri buriya buryo ariko twe dukeka yuko muri kwa kunanirwa kwabo batangiye kunanirwa nabo baba intambara yo muri Ukraine imaze kubananira mugaragaro ubwo rero
bari guhandira muri Kongo cyane cyane ko muri Kongo bafite inyungu nyinshi ari amasosiyete yose acukura za cobalt na cuivre na za manganese muri Katanga kuri ntabwo ari abakongomani na abazungu n'abashinwa rero buriya hari ikintu bapanga cyo guproteja ariko inyungu zabo kuko ntabwo umuzungu akunda umukongomani yaratanga kugira ngo baproteje inyungu zabo ariko swati n'ubushyitse mbentwa cyangwa se mvugamba na mbentwa nikavaho ariko ni kimwe cyangwa ikindi kandi hari n'ikindi kintu gitangiye gututana n'impungenge iyo urebye niba ari mabondo niba ari iki biriya bintu biri gukomeza kuba hafi ya Kinshasa abayaka n'abateki hanaho ashobora kuzavamo ikindi kintu tudatekereza kuko cyane cyane ko kiri kubera hafi ya Kinshasa Profesa turabashimiye cyane Yes, reka dusoze shuti bakunze ba Maris TV magambe tunagushimira. Tushimire Professeur Alexandre. N'umwarimu muri za kaminuza zitandukanye. Yego. Akaba n'umushakashatsi kuri politiki ya Grarac. Ndetse n'ibibazo by'intambara bigenda bihari cyane cyane mu burasirazuba bwa Congo. Akaba yaranatuye muri Kongo cyane yego yabaye za Beni za Butembo yabaye za Masisi yabaye za Kisanga za Rubumbashi hose yarahageze afite ubumenyi muri Kongo afite n'ishuri yize afite diplome ihanitse mu bijyanye na siyansi politiki impamvu rero tuba twamuhisemo kugira ngo agerageze guhuza ibintu n'ibyo ashaka kugira ngo twumve yego ukuri dukoresha ubumenyi bwabo kuko abantu benshi yaba nk'uriya musirikare wa Afurika y'Epfo yari kumwumva byari kurushaho kuba byiza yes so reka tugushimire mbwa mbwarambe nakoze cyane ngo nahejo ikiganiro kindi cya Maris TV